Yesu ashimwe bene data muraho neza nongeye kubahereza ikaze mu mwanya w'ijambo ry'Imana. Reka dutangire dusenga. Mana yacu nziza, tugushimiye kuduha amahirwe kumva ijambo ryawe. Nyemerera duhishurire icyo watugeneye kandi tubashishe gushyira mu ngiro icyo dutumyeho binyuze mu ijambo ryawe. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Uyu ni umunsi wa gatatu w'icyumweru turimo turaganira ijambo ry'Imana ridufasha guhishurirwa ubushake bw'Imana muri kino cyumweru. Uyu munsi rero turasoma mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo ibice 7 umurongo wa 21. Haranditse ngo umuntu wese umbwira uti mwami mwami si uzinjira mu bwami bwo mu ijuru keretse ukora ibyo data wo mu ijuru ashaka. Imana atugirire neza. Nsubiremo, umuntu wese umbwira ngo mwami mwami si uzinjira mu bwami bwo mu ijuru keretse ukora ibyo data wo mu ijuru ashaka. Aha Yesu yasobanuye neza umuntu uzajya mu ijuru. Ntabwo ari uririmba, ntabwo ari ukora imirimo yo kwitorero, ntabwo ari ufasha abakene. Nubwo ibyo ngibyo ari byiza, ariko mbere y'ibyo hari ikibanza, ni ubushake bw'Imana. Ukora ubushake bw'Imana, ukora ibyo byose nk'uko Imana ibishaka, ni uzajya mu gihugu cyo mu ijuru. Ibintu Imana ishaka ibihura n'ubushake bw'Imana ni ibikozwe nk'uko Kristo yakabaye abikora ari muri uwo mwanya urimo wowe, kandi bikaba bikozwe nabyo mu izina rye. Ntibibe bikozwe mu nyungu zacu bwite, ntibibe ari ibintu turi kwiyitirira, ahubwo bikaba ari ibintu bikozwe mu nyungu ze. Kuko umuntu ashobora kwigana ibyo Kristo yakabaye akora, ariko akabikora mu mpamvu zo kugira ngo yihimbaze, mu mpamvu yo kugira ngo yimenyekanishe, yamamare. Iyo watangiye gufata ibintu by'Imana ukabikora kugira ngo bikwamamaze, bigushyire hejuru, bikwite, bitume witwa umuntu mwiza, umuntu ukomeye, uba wabyishe, wamaze kuyoba. Imana atugirire neza. Icyo gihe ibintu burimo ahubwo biba ari ibintu birimo bikuganisha muri Gehinomu. Ni ukuri gufasha ni byiza, ariko iyo ufasha abakene ukabikora kugira ngo abantu bose, imihanda yose bamenye yuko nyine uri umuntu mwiza, uba wakisha. Yesu Kristo yaravuze ngo icyo ukuboko kw'iburyo nigutanga, ukw'ibumoso ntigukwiriye kumenya icyo ukuboko kw'iburyo kwatanze. Donc yashakaga kuvuga, ni imvugo izimisha, yashaka kuvuga ngo ikintu dutanze ntidukwiriye gutuma bimenyekana, ntidukwiriye kubikora kugira ngo bimenyekane, ahubwo dukwiriye kubikora kugira ngo Imana abe ari imenyekana. Imana itugirire neza. Na wa muntu bihaye ntutume hasigara ibirango bikomeye mu mutima we byo kukuvuga no kuvuga ko uri umuntu mwiza ukomeye. Jya ubikora, nurangiza ubyitirire Kristo, vuga ati Yesu Kristo niwe wakuntumyeho. Imana itugirire neza. Ati nabikoze, ati ubibone mu rukundo rw'Imana, ntubone ko Imana ariyo yagutekereje, ntubone ko ari njyewe. Nuririmba neza ntutume abantu bakwita igitangaza, umuririmbyi w'umuhanga, no, ahubwo birangire icya cyubahiro cyose baguhaye ugihindukiriye kuri Kristo. Ubabwire bashimire Imana yaguhaye iyo mpano nziza. Imana itugirire neza. Nubwiriza neza bakagukomera amashyi, bakakwita umubwiriza butumwa w'umuhanga, icyo cyubahiro ujye ugifata ujye kukirometa kwa Kristo, utuma abantu bamenya Kristo. Yego ubwirije neza nk'uko yakabaye abwiriza ari muri uwo mwanya, uvuze na message nziza, uhanuye neza pe, uririmbye neza, ariko kandi nutabyitirira Kristo, nutabikora, niba bidakozwe mu nyungu ze, uzaba wabyishe. Ibyo bintu bizakurimbuza, ntabwo bizakujyana mu ijuru. Abazajya mu ijuru n'abakora nk'uko Kristo yakabaye akora, ariko kandi ibyo bakoze bikaba bikozwe mu izina rye, bakabimwitirira, ntibabyiyitirire, kuko ari gukora byose muri bose. Imana atugirire neza. Gushyira izina ry'Imana mu bikorwa byawe ntibivuze ko rwose uri gusohoza ubushake bw'Imana. Ibyo ushobora, kuko ibyo ngibyo ushobora kubikora utari muharanira inyungu z'Imana, ahubwo uri muharanira inyungu zawe. Ibintu byose yaba bikozwe mu nyungu z'Imana, yaba bikozwe biri mu izina ry'Imana cyane cyane, ariko ibyo ngibyo n'ibindi ukoze byo mu buzima busanzwe, kugeza no ku rwego ukora akazi kawe ka minsi yose, uzajya ubikora ku buryo buza gutuma Imana ihimbazwa, icyubahiro kibi cy'Imana. Imana itugirire neza. No muri ka kazi kawe wowe ukorera abandi, kwa kundi bagushimagiza, jya ubabwira ati ariko Imana ishimwe ko ariyo yabishoboje ko bigenda neza, ati buriya niyo yabikoze. Ntutume ugaragara nk'igitangaza, kuko ntabwo wowe uri igitangaza, igitangaza ni Kristo wagushoboje. Imana itugirire neza. Nawe wikorera, kwa kundi wakira abakiriya ubaseriva, ntugatume bagushimagiza. Nibajya bagushimira byo bwati murakoze, atariko Imana ishimwe niyo yadushoboje ibingibi. Kandi koko niko kuri, so kubyitirira Kristo gusa, burya niba wanagushoboje. Imana itugirire neza.
abakora ibyo Imana ishaka nibo gusa bazajya mu ijuru, abakora nk'ibyo Kristo yakabaye akora ndetse nabyo bakaba bikora mu izina rye. Niko twabonye gukora ibintu nk'uko Kristo yakabaye abikora, ariko kandi ukaba ubikoze mu izina rye, ntubikoze ku bwawe, ntubikoze mu nyungu zawe. Bene ibyo iyo ubikoze uba uri mu mubare w'abazajya mu ijuru. Abazajya mu ijuru ni abakora ibyo Data wo mu ijuru ashaka. Ibyo Data wo mu ijuru ashaka ntibikozwe nk'uko Kristo yakabaye abikora, kuko niwe gutungana kose. Ibikorewe hirya ye ntabwo bitunganye, ntabwo ari byiza. Ibikozwe nk'uko yakabaye abikora, kandi nabyo bigakorwa mu izina rye, bitari mu nyungu zacu, bitari kugira ngo twamamaze. Doga twabikora nk'uko Kristo yakabaye abikora, tukanabikora mu nyungu ze. Ibyo ni byo Imana ishima. Abakora batyo nibo bazajya mu ijuru. Abakora ibitandukanye n'ibyo ntabwo bazajya mu ijuru. Ibyo barimo ndetse birabayobya, bizabarimbuza. Abakora bishakira icyubahiro no kwamamara no gukomera kandi bakabaye bamamaza Imana, abo ntabwo barimo bajya mu ijuru. N'uburyo ucunze umutungo wawe, n'uburyo uyobora iby'urugo rwawe, byose jya ubikora nk'uko Kristo yakabaye abikora. Kandi numara kubikora utyo, ntutume baguhimbaza ngo bavuge ngo uri umuntu mwiza uzi gushyira ibintu ku murongo.